Kagenza je muri Vianney ndabashuhuje mbahaye ikaze nubwo muraho neza muraho na muraho nubwo mbahaye ikaze ariko nagira ngo mbashimire kuba mwatwakiriye hano mu mirimo yanyu muri mu mushinga wa fonerwa Green Gicumbi muyobora muri hano muri Gicumbi nagira ngo mudusobanurire ibijyanye n'uyu mushinga ubushize nasuye amaterasi abateknisiens n'abakangurambaga bari bahagarariye icyo gikorwa uyu mushinga ntago mwarimo abonetse bambwira ibijyanye n'amaterasi uyu munsi rero naje hano kugira ngo turebe none nibijyanye koko nyirizina icyo bimaze icyo bimari umuturage icyo bimari igihugu ko tumaze kuzenguruka tubona isuri yari yaratangiye ariko mwabifatiye ingamba izo ngamba nizihe uyu mushinga ukorote aho tubwira namwe mu mazimi igihe kingana iki mbese mwivi inyuma mubwire abazatwumva kuko ibyo nawe ngiye numva nabisangiza abandi kuko ni ibintu abantu bose bagombye kumenya kubijyanye n'ibidukikije umwanya n'uwanyu Kagenza ya murakoze cyane bwana Karima twishimiye kwakira hano mu karere ka Gicumbi aha turi ni mu murenge wa Byumba mu karere ka Gicumbi nkuko mwabivuze nyine mwarakoze kudusura bambwiye ko mwasuye amaterasi ariko uyu ni umushinga w'ikigo bita Fonerwa. Fonerwa ni ikigega gishinzwe gutera inkunga imishinga ijyanye n'ibidukikije gikorera muri Minisiteri y'ibidukikije. Uyu mushinga rero nawo ni umushinga uterwa inkunga n'ikigega cy'isi bita Green Climate Fund na Leta y'u Rwanda ukaba ari umushinga by'umwihariko ushyirwa mu bikorwa na Fonerwa ariko mu karere ka Gicumbi. Fonerwa n'akarere ka Gicumbi n'abaturage b'akarere ka Gicumbi dufatanya gushyira mu bikorwa uyu mushinga. Uyu mushinga ni umushinga ubundi ufite intego kubaka ubudahangarwa bw'abaturage b'akarere ka Gicumbi. Akarere k'imisozi miremire k'ubutumburuke k'imisozi ihanamye nk'uko murimo kubibona hariya ni akarere kajahajwe cyane cyane n'isuri. Isuri cyane cyane iterwa n'imvura nyinshi kandi igwa nanone mu bihe bitandukanye. Muzi yuko isi uyu munsi ikibazo gikomeretse uyu munsi ni ikibazo giterwa n'imihindagurikire y'ibihe. Imihindagurikire y'ibihe kubera ibikorwa bya muntu yaba inganda yaba ibikorwa bitandukanye twangije ikirere cyacu bituma ibihe bihinduka. Imvura iragwa ari mbi kangiza izuba rirava amapfa agatera sinakubwira imyuzure yaba muri kira gishanga cy'icyayi hamaze gutakaza hegitari zirenga 200 z'icyayi zari mu gishanga kubera imyuzure. Imyuzure iraturuka kuri imisozi miremire iraturuka ku myubakire. Uyu mushinga rero uje cyane cyane umaze imyaka irutangiye muri aka karere watangiye muri 2020 mu kwezi kwa mbere muri aka karere uzamara imyaka 6 ni umushinga munini ufite miliyoni mirongo hafi miliyoni 36 z'amadolari y'Abanyamerika ni hafi miliyari nazo 36 z'amanyarwanda ufite ibikorwa bitandukanye. Ibikorwa Leta y'u Rwanda imaze kubona akarere ka Gicumbi ko kari mu turere niko karere ka kabiri mu Rwanda kazahajwe cyane cyane n'isuri ndetse n'imihindagurikire y'ikirere. Mu myaka 10 bigaragaza yuko u Rwanda rumaze yaba ari ubushyuhe yaba ari imyuzure itwara abantu yaba ari ubutaka yaba ari ifumbire igenda. Muzi yuko burya turahinga imvura yaza igatwara igashyira muri Nyabarongo hanyuma ikagenda muri Nili Abanyamisiri ndetse n'abandi bose bagasarura ifumbire iva hano mu karere k'ibiyaga bigari cyangwa n'uburasirazuba bwa Afurika. Rero u Rwanda uyu mushinga by'umwihariko ufite intego ya mbere igice cya mbere ni ukubungabunga iki cyogogo murimo kureba tukagicaho amaterasi y'indinganire tukagicaho imiringoti murimo kubona nk'iyi ngiyi nk'iyo mwagiye mubona hari mu mashyamba. Amaterasi y'indinganire agabanya umuvuduko w'amazi atuma ubutaka butagenda atuma none abahinzi borozi babyaza umusaruro ya amaterasi y'indinganire bayateraho ibyatsi ibiti bivangwa n'imyaka ibyo byose ni imbuto bigatuma bongera umusaruro ariko nanone bakabungabunga ubutaka
bahinga uyu munsi ariko ahanini bavuga ngo umwana n'umwuzukuru naza azasarure ibimutunga kuri ubutaka by'umwihariko rero intego y'umushinga nanone no kubigisha nanone ibihe byarahindutse ubuhinzi butabangamira ibidukikije duhinge tubyaza umusaruro ubutaka imana duhaye ariko tutabangamiye nibidukikije bindi intego ya kabiri y'umushinga no kubungabunga no kubyaza umusaruro aya mashyamba nababwiraga ariko nanone n'uburyo no kwigisha abaturage batuye aka karere ndetse n'abanyarwanda uburyo bashobora gukoresha ingufu zitangiza ibidukikije ingufu yo tuvuze ingufu zitangiza ibidukikije ni izihe urabona dutera ishyamba yaba mu ngo zacu yaba mu nganda nkaza inganda z'ibyayi muri nk'uruganda rwa Murindi bakoresha ibicanwa byinshi ibicanwa byinshi yitemye ibiti ni ukuvuga yuko ya myuka yafatwaga na bya biti nahita yerekeza mu kirere yangiza n'ikirere cyacu bigira ingaruka ku mihindagurikire y'ibihe kubungabunga amashyamba rero n'ibiyakomokaho byigishwa abaturage tukabafasha kuyatera bakabonamo akazi bakabona amafaranga ariko nanone bakigishwa akamaro k'igiti igiti ni igihaha cyacu abitwedutse mu kanya rwose n'ubuzima icyo nashaka kubabwira nuko rero ni byiza ko umwana w'umunyarwanda umuturage w'umunyarwanda uwo muntu ukora imirimo iyo ari yo yose kubungabunga ishyamba ibidukikije biba umuco intego yindi ya gatatu y'umushinga nahoze mbereka amazi ava ku mazu ni imyubakire ariko itabangamiye ibidukikije ni hehe ngomba kuba nshaka ikibanza cyo gutura ni ahantu hatari mu manegeka amanegeka ni ahantu hahanamye nk'hariya mureba nuva kuriya muntu mu rurimi rw'amahanga bavuga ko atuye muri high risk zone nuva ko ingaruka z'imyuzure zishobora gutwara ubuzima bwe ndetse na yanzu ntiramba hanyuma nanone tukabigisha yuko nubwo yubatse inzu y'ibati ariko agomba gufata amazi ava kuri iriya nzu kubera ko amazi yafite umuvuduko mwinshi ni imisozi ihanamye murimo kubona aramanuka agakrea cyangwa agatera imikoki inkangu zitwara abantu zangiza n'ibidukikije nuko naberetse n'ubuhinzi tubigisha gufata amazi rero amazi ava ku mazu amazi ava ku mashuri amazi ava ku mazu manini inyubako nini zikorerwamo yaba izabikorera ndetse n'iza leta iyo ni intego ya gatatu tuzubakamo imidugudu n'ubu twarayitangiye nimugera mu murenge wa Rubaya murabona imidugudu y'icyitegererezo tuyita yuko ari imidugudu itabangamiye ibidukikije n'ibikoresho bikoreshwaho bigomba kuba bitabangamiye ibidukikije yaba ari utwika amatafari agomba kuyatwika ariko yagabanyije ku buryo bushoboka ibicanwa bizakoreshwamo mvuga ko niba yakoreshaga tuvuge amasiteri 50 agomba noneho kugabanya nibura niyo yagabanya amasiteri 20 amasiteri 20 ayagabanyije ni ibiti ni hegitari y'ibiti ubwo urumva rero aba abungabunze ibidukikije Kagenza u Rwanda urabona ko rurimo rushyiramo imbaraga nyinshi mu kubungabunga ibidukikije mu karere nkawe nk'umuyobozi hano muri Gicumbi ubirimo wabisobanura ute murakoze ni ikibazo cyiza mu by'ukuri u Rwanda rw'uyu munsi n'u Rwanda ni igihugu cyafashe ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwafashe ingamba yuko ubukungu bw'umunyarwanda ubukungu bw'iki gihugu bugomba kubakira ku bukungu bushingiye ku bidukikije ibyo bakunze kwita green economy u Rwanda rura promotinga green economy ibikorwa byose dukora iby'iterambere iby'imibereho myiza bigomba kuba bifitanye isano no kubungabunga ibidukikije u Rwanda murabizi nicyo gihugu cyabaye cya mbere no muri Afurika kohereza ingamba zo kubungabunga ibidukikije cyangwa se zo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe akoze cyane kubijyanye rero
na ni n'uyu mushinga funerwa green Gicumbi muyobora mukoresha abakozi bangahe kuko iyo akarere nkaka gafite yo mushinga nk'uwo ntabwo hari ibikorwa hari n'abaturage babikoramo babayeho bate dusoreza aho ngaho abaturage babayeho bate ni bangahe batubwiye amadolari umushinga washyizemo ariko umuturage abona mwiki ya murakoze cyane mu byukuri nubundi niyo ntumbero igamijwe icyambere umuturage yungukamo ubumenyi bwo kumenya yuko isi dutuye itakiri yahindi isi dutuye ntikiri yahindi yungukamo yuko agomba yunguka yuko agomba kubungabunga ibidukikije icyo ikidushirikare cyambere nubumenyi abona agakora igera migambi rigende ku makuru ajyanye nibihe turimo ikindi gikomeye umuturage ngukira mu bya bikorwa byose nakubwiye yaba ari gukora amaterasi yaba ari gukora amaterasi y'indingane cyangwa yikora yaba ari gutera ibiti bivangwa n'imyaka yaba ari amashyamba byose bikorerwa mu mirima y'abaturage nta kiguzi icyo basabwa bo ni kwigishwa bakabyemera hanyuma ikindi kiza babona rero nuva ko umuturage ukoze utera ishyamba yaba rucukuye imyobo yaba ari wateguye ingemwe abo bose babona amafaranga ubu mu myaka ibiri yonyine umushinga umaze ubu tumaze guha abaturage barenga 2021 akazi nuvuga ko bagenda basarura amafaranga niba rwiyemezamirimo aje guterera ishyamba batsindiye isoko yaba ari ugutegura ubutaka yaba ari ugutegura ingemwe aho hose bagenda bigishwa ariko banahembwa kandi bikorwa mu mirima yabo abana biga n'ukuri ubundi wenda bifite ingaruka nyinshi ku buzima bw'umuryango yaba uwakoreye amafaranga bigishwa kuzigama yaba uwakoreye amafaranga mu bikorwa n'ababwiye bitandukanye ashobora kugura mituwele do sante cyangwa se ubwishingizi mu kwivuza ashobora kujyana umwana mu ishuri ashobora kurya neza muri uyu mushinga imibereho myiza iriyongera mu ndi myaka inizaza mu by'ukuri turabatumiye muzaze murebe uko ibintu bizabihagaze ndetse mwiganize n'abaturage babwira bati se uyu mushinga muziho iki uzabageza kuki rero icyo nashaka kubabwira nuko leta y'u Rwanda nabibabwiye yafashe icyemezo yuko ubukungu bw'umunyarwanda ugomba gushingira kubaka ibidukikije no kubibungabunga ni ibingibi rero twaze mubona Kagenza Jean Marie Vianney urumwe mu bafatanyabikorwa bakarere ka Gicumbi nk'umuyobozi wa Green Gicumbi fonerwa twaje muri kano karere wakatubwira iki ko nabonye harimo ibikorwa byagiyewe naherukaga kera cyane hashize imyaka 20 hafi 30 irenga ntarahagera tubwiye Gicumbi mu minota ibiri igeze ya murakoze murakoze mu byukuri kuko warubivuze akare ka Gicumbi uretse ko maze imyaka ibiri nkorera muri fonerwa muri mushinga gure Gicumbi ubundi akare ka Gicumbi ndakazi cyane kuko nagakuremo igihe kinini kuva muri 2005 nakoreye muri aka karere igihe kinini nakoreyemo imyaka irenga 8 n'ubu ngarutsemo nanone mu karere ka Gicumbi akarere ka Gicumbi ni akarere urimo kimwe n'igihugu hose urabona ko karimo gutera imbere karimo karatera imbere yaba mu bijyanye n'imyubakire yaba ari uguhangana n'imihindagurikire y'ibihe ari ibi bidukikije mu by'ukuri akarere ka Gicumbi kagezweho imirenge 21 ariko uyu mushinga wibanda cyane cyane muri iki gice cy'amajyaruguru yegera umupaka wa Uganda mu mirenge 9 ari nayo mirenge mubona yajahajwe cyane cyane n'imyuzure aka karere rero kimwe n'utundi turi mu gihugu karimo karatera imbere cyane cyane yaba ari imyumvire y'abaturage y'uganda n'abaturage umuhinzi wa hano muraganira ukumva yuko ari umuhinzi utekereza guhinga agahaza umuryango kandi agasagurira n'amasoko urimo urabona ari amashuri aka karere ka Gicumbi ntabwo kagiraga universite gafite universite ikomeye UTAB
ni university hariya muzayibona muri uyu mujyi hano haruguru ifite abanyeshuri ifite ama faculty yigisha ibijyanye n'ubuhinzi n'amajyambere cyaro n'uburezi n'ibindi ubwo bumenyi bwose bw'abanyeshuri hari amashuri menshi yaba ya leta yaba yigenga aya mashuri arerwa mu rubyiruko urwo rubyiruko ni Rwanda rw'ejo ni Gicumbi nziza mu byukuri abikorera ku giti cyabo muri Gicumbi nubwo wenda ntabishinzwe ntabikoramo ari kubona ko ubuzima bugenda butera imbere hari aho bava hari naho barimo kujya kandi urabona ku cyerekezo cy'igihugu akarere ka Gicumbi ntabwo kasigaye Kagenza nagira ngo mbabaze ikibazo gisa n'igisoza Green Gicumbi fonerwa muri rusange mukorera hano Gicumbi gusa murakoze mu byukuri nababwiye ko uyu mushinga ushyirwa mu bikorwa n'ikigo bita fonerwa nkuko abivuze ikigega kibidukikije mu Rwanda ikigega kibidukikije mu Rwanda gifite imishinga myinshi mu gihugu hose kigenda gifasha yaba ari ibigo bya leta yaba ari za ministeri yaba ari imiryango izo bakunze kwita za ONG cyangwa civil society organization iyo miryango yose fonerwa buri mwaka ishyiraho amapiganwa y'imishinga none igapiganwa iyo mishinga yari imishinga myinshi iri mu bijyanye no kubungabunga ibidukikije mu buhinzi buhangana n'imihindagurikire y'ikirere yaba ari ukuhira imyaka yaba ari ukubungabunga imigezi ya Nyabarongo yaba ari ukubungabunga amashyamba ifite imishinga itandukanye mu gihugu gusa ubundi yo ntago ikunze gushyira mu bikorwa iyo iratanga ariko kuri uyu mushinga by'umwihariko yashatse gutanga urugero gutangiza Green Gicumbi hazazaho n'izindi za green uyu mushinga nugenda neza uzabyara izindi za green muzindi green Nyagatare green Nyamasheke green Karongi iyo mishinga yose irimo irigwa ariko cyane cyane zashingira ku byiza n'amasomo uyu mushinga uzagenderaho buri hari gice cy'akaye nababwiye ari nacyo umuterankunga ndetse na fonerwa bashyiramo imbaraga cyane gusakaza ubumenyi gusakaza udushya izo innovation technology ibyo byiza abaturage b'akarere ka Gicumbi bazageraho tuzabisakaza no mu tundi turere nahoze mbabwira urugero mbabwira cyajya amashyamba nababwira intu ubungubu abaturage barimo barafashwa ibijyanye n'ubuvumvu barimo barasarura ubuki mu buryo kubungabunga amashyamba ku buryo burambye so iyo mishinga rero ubufonerwa ifite n'indi mishinga irimo gutegura aho niwo bita Green City nawe urimo kwigwa uzaba hariya ikinyi hafi ya Decuveri fonerwa rero ni ikigega rwose cyazigihe igihugu cyashyizeho kugira ngo gihangane n'imihindagurikire y'ikirere ndetse tubungabunga n'ibidukikije ku buryo burambye Kagenza Jean-Marie Vianney rero ndabashimiye nagira ngo rwose mbivanye ku mutima mbabwiye ko nishimiye kumenya amateka y'uyu mushinga Green Gicumbi fonerwa no kumenya ukuntu mu rwanya isuri mukoresheje izi technique zo kubungabunga ibidukikije ni ibintu nange ubwanjye nize byinshi nkeka ko abazadukurikira ari abo tubana mu mahanga n'abanyarwanda bazadukurikira hano mu gihugu bazamenya akamaro k'igiti murakoze cyane Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde ya murakoze bwana Karima ndetse n'abo mukorana mwese ni umugisha natwe kuba duhure namwe hano Igicumbi kuba nabasanze mu karere ka Gicumbi no nkorera ni byiza n'ubutaha muzagaruke kandi koko muzatubwirire yaba ari inshuti zacu abavandimwe bacu abo mubana iyo ngiyo yuko u Rwanda ni igihugu gifite imiyoborere myiza ariko nanone cyafashe intego yo kubaka ubukungu bushingiye kubidukikije kubungabunga ubudukikije u Rwanda rwahisemo green economy murakoze cyane murakoze cyane murakoze cyane bye bye